Ariko uzi ko ntari nzi ko uri igicucu bigeze aho ngaho? Njyewe nifate, eh? Muhe deal y'umwana umeze neza, apana bya bindi najyaga mbona wirirwa usirikira nabyo mu muhanda gusa, hanyuma uze no kunyishyuza. Reka nkubwire, kuyoborwa n'amarangamutima yawe, kwica ndakwica niko gakwa. Ndenze kamere nkazamuka nkagusesera, byagenda gute? Ngansesera noneho tubirebe. Nsesera wigize umuntu Kandi muremure usumba ibibazo. Ushaka kunyumva? Wa muginga we, isutiye. Ariko isutiye. Isutiye wambaye ni iyande? Njyewe ureba isutiye nambaye. Isutiye wambaye ni iyande? Njyewe ubu ngubu njyewe nambaye isutiye. No, Alan, no. Alan, no, no, no. Alan, no, no, no. Alan, no. Umva wa musaza we, wa murwayi we, wandembewe, nshaka kumenya ngo isutiye yakugezeho ite? Uyikuye he? Uhuriye he? Isutiye, ariko ubu hano hari isutiye ureba. Nongere nkubaze ngo aha mu nzu wahagejejwe n'iki? Nageze ngiye guhemba Seba. Guhemba Kanogo. Ndashaka kumenya isutiye yanjye yakugezeho ite noneho. Wagiye ukayibaza Kanogo ko ari ushinzwe gufura, ko ntatera ipasi, urambaza ibiki? Isutiye yanjye wahuriye he nayo? Buriya niho hehe se? Isutiye zawe zifite Kanogo, niwe wazifuza ashyira. Uyu ni nyoko watendetse ku bitugu? Yo. Uyu ni nyoko watendetse ku bitugu? Iki ni igiki? Iki ni igiki? Eh. Urabona da, iyi ni iya Kanogo. Ni iya Kanogo? Yo waba yinogoshe ukugeraho gute niba ari iya Kanogo? Gusa ubanza bandoze n'impamo. Ahubwo ubu ngubu mu minsi mike urasanga bandoze nambara ikariso ku mutwe. Iyi ni nari iya Kanogo. Ibintu uri kujya uri kwegera inzanga imbere yanjye, ibintu byo kuzinyijijishaho. Ndashaka kumenya isutiye yanjye ku bitugu byawe gute? Gute wageze mu cyumba gute, ko iyi sutiye yari iri mu myenda yo gufura? Muhamagara yigize rwose niyi. Gusa yangezeho wite, nanjye ndatangara. Ubundi baza bandoze rwose, ejo uzabona bandoze. Kuri iyi nshuro kwihangana uhagarariye aha, kuri iyi nshuro kwihangana kurangiriye aha. Kano Kanogo. Kandi aya amabere ubanza ari aya mabuja, ntabwo ari Akanogo rwose. Niba ari Sohoka, sohoka, reka kwigira utya, reka kwigira utya. Sohoka, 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 sohoka. Isutiye yawe yageze wite? Mu izina rya Yesu. Iki ni igiki? Ese ni iyande? Isite ni iyande? Isite ni iyande? Kandi mabuja, narabikubwiye ko uno mugabo ari umurozi, narabikubwiye ngira umusazi. Kareka. Ni ukuri kw'Imana, ni umurozi. Njya nanamubona agenda yivugisha, ubanza aterekera. Isutiye ya mabuje kugezeho gute? Gabanya amagambo wanyu nturiwe. Iyi sutiye yari iri mu myenda Njye naje kuguhemba. yo kumesa. Nanayimeshe, nari ndi kuzinga. Cyagihe wanyuriraga nicyo gihe. Hey! Yagiye aho ngaho. Ngo mwagiraga mute? Uyu wanyuriraga ushaka iki? Bivuze ngo iyo ngiye musigara mukinira Oya. mu buriri, hehe, mu ntebe zanjye, mwurirana mumeze nk'ibimonyo. Umva, uretse. Wowe kandi urakurya. Wa mugore we rero, ndabona urimo kungora. Igisigaye ubu ngiye kumena igikoma hasi, ngewe nzira ibyo nakoze, ariko nawe ntabwo nzagusiga kuko ibimenyetso byose ndabifite. Utagira ngo message wanyoherereje umbwira ngo nze tubikore narazisibye, ndazifite, urumva? Ntabwo uzi ikintu kinejeje. Nejejwe n'ukuntu noneho ugiye no kwibaruka umwana. Uruzi ko wateye inda se, musore? Eh? Ariko wa mukobwa we, ubundi ugira umutima kandi uri umwicanyi. Ubu se urumva umerewe utera, urumva umerewe ute nyuma y'ibyo wakoze? Hey, ahubwo hari ikintu ndi kwibaza. Ndi kwibaza umusore nkawe wicaye warateye inda umukobwa w'abandi utigeze ujya no gukwa. Ahubwo nkwibariza akabazo: ubu ngubu uzagenda umwirega imbere ngo ninjye wateye inda? Atari ubugome bwawe se? We, ntuhange peti, ntukonyumva. Ubu se nawe rero, bana yanjye, buzagenda ngo mereze umwana, ngaze papa, ngiki n'iki. Ese uzajya ujya kumureba, uzajya ujya kumusura, cyangwa uzajya muguha umunsi umwe mubane, ubundi umuhereze nyina? Eh, kuza kunyikaraga imbere n'ubushongore n'ubukaka wavuze. Nukubwiye sasa rero, Umva. ndagira ngo ucunge amagambo uvuga. Uri kunyumva neza? Umva rero nakubwiye. Samantha, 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 turi kurwana n'imisore, habaye iki? Kano subize. Ntitubiziranyeho. Imyaka tumaranye, urumva iyo mikino njye nayigira n'uyu musaza noneho? Yakinnye neza. Abazamu bose wagize, abazamu bose Yakinnye wagize. neza, urebe ko uri ishyano. Ushatse kumbwira ko wowe n'uyu musaza Ifitiye amabuja yangezeho gute? uryamana n'uyu musaza kano? Ntabwo njya ndyamana hanze. Mwuriranye mu biki? Kuvuze ngo wari urimo wamwuriraga ni moto, wamwuriraga ni iki? Urashaka kugira ngo Bisobanure. Wanyihembaga ushaka wiki, ninjye utekana. Reka mbereke kuri iyi nshuro kunanirwa. Umva, niyisutiye, akira, yambara icyo yambara nibyo mwabihamuriyemo. Ndabizi, ubu ni aba bantu mwe. Ntabwo muvuyemo. Uranayijugunye. Ndakubwiye ngo yitoze umuntu. Fata. Gitoze. Fata, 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 mabujana. Uretse nze nkwereke. Fata. Wangegera, wangegera, urabona ukuntu uri gushaka kwirukana. Uragira uyu. Kunyambura ubusa wawe. Ni wowe ubiteye, ni wowe ubiteye. Sinjye nakuzanye muri uru rugo. Usize ujya. None ujya kwirukanisha wakigoryi, ubundi nusutiye yakugezeho. Use wari wambaye imyenda, kwambara imyenda buriya baryama bambaye imyenda. Ntubiza. Uretse ugiye kureba uwo ndi we wanjye. Hari ibindi bisigaye mu nzu hano n'ibindi byaba biri, mujye tubifate, dore. Ubuzima bushaka ari ibyanjye. Byose. Ubuzima bushaka ari ibyanjye. Wowe mwana, nta soni nkwizere ngo usigire urugo rwanjye wanjije we, nurangiza ufate umuzamu mungire mu cyumba. Ako mabuja, arabizi ko abana bawe bankunda, batamfite ntibabaho pe. Mbitekerezeho neza mabuja, kandi urabizi neza ko nta kosa na rimwe nigeze nkukora kuva navuka. Waryamanye n'uriya musaza. Ndagapfiza isa ndagatwika. Dore narasekesheje, nagize nte na unyituye kunkorera ibi bintu. None se mabuja, kiriya gisaza ni igisazi, nabikubwiye kigiye gutangira gukora hano kunyuma. Ati ibyawe dusubiye mu nzu, ngende nkujwigirizemo ni fata fata tugende. Ubanza karanandoze, mbure n'imbaraga zo kukirukana. Terura ibyo terura tugende. Mfungira. Abakozi Mana yo mu ijuru. Nyine mfungira kugira ngo mbone uko nyitwara mabuja. Tugende nkwereke, injira aho tugende, tugende, injira aho, injira aho nkwereke abakozi b'ibibi. Areka iki gisore, dore dore kije kinyitereteshwa ngo cyarahunze. Ese uramusore urabona byavavura cyane, ariko nazabyara umwana mu Ako mabuja, umva mubaze. Wazabyara umwana w'ibiyasaba wabaye Gira iki? hino, Ushobora kuvuga gira hino. amagambo nk'ayo? Ariko uyu musore uri kumureba cyangwa? Nta mwana uba mu bisheri keretse atari umwana. Umwana wese ni umwana, cyane cyane ko ndabona n'uyu musore ntacyo atwaye. Noneho akubwiye ngo agutere inda, wabyemera? Ako warangiritse mu mutwe, wabaye iki? None se ikiganiro twari turimo kugenda? Ese Yantera inda gute se kandi yewe mfite chéri? Ubundi bite ko ndeba? Kandi koko nari nanabyibagirwa. Ubundi si uyu mushushwe wagutera inda ute? Ako wajya ukiye. Ariko wabaye iki ko ndeba uri kwiyahuza amagambo? Mbarade mwigire mu nzu, nta kibazo. Sama, ariko hari sinzi. Nta kibazo. Nta kibazo. Nta kibazo. Wari ugiye, sinaringiye ahubwo. Ntabwo hakinze ariko. Okay, sawa, niba bimeze neza. Uri kunyumva? Ntazongera kukubona kuri iyi nzu, uhazinukwe. N'undi munsi. Ndashaka gahunda ya nijoro. Shishwa hasi nyine. Shaka mbona wicaye umeze nk'ikihebe bite? Nkanjye nanagushakaga buriya. Washakaga? Njye mfite ibibazo. Ibihe bibazo? Nk'ubu ngubu nifashe nkakubaza ngo pa, uzi ko najya njya muri runo rugo, wabyemera? Utajya urya? Eh. Utunzwe n'iki? Utunzwe n'umwuka wera cyangwa roho mutagatifu? Nabivugaga n'ubundi, nta muntu n'ubundi ujya upfa kunyizera muri mwese. Ndetse nkwizera ngo ariko reka nkubaze ngakora izina ry'Imana, ushobora kuvuga ngo nta mu mazina. Ibyo mpaha bijya hehe? Ibyo mpaha bijya hehe? Ntabwo nyine wapfa kubyizera, ariko njye ikintu nakubwira ko Ahubwo mva nkubwire, ubwo utangiye imico mibi yo gushaka uzajya wiba amafaranga ujye kurya amandazi kugira ngo uvuge ngo witwaza ngo ntabwo urya, ngo ntabwo ugira gute. Gusa nyine nari nsanzwe nkwiba, cyangwa uzayitegura muri ino minsi y'igihe ntazajya nkwiba, kuko ibiryo ndi kubona. Uzajya unyiba? Na nyine nose nta biryo ngiye mfa kubona rwose. Gakwa, uzabigerageza, nubigerageza azagukuramo umwuka ingoto nyikande, wenda bazamfunge. Nta soni ngo uzajya unyiba we nyankaragata? Ahubwo se nakigendera nkakajya kwiberaho ku muhanda kugira uzankuriremo umwuka. Aka nako niko uwo turumbutse he? Ni ibiki se? Ibyo wibase ndabizi. Niba Ndakubajije ngo uturumbutse hehe ko wari Ndakubwiye. wabusanga? Ndi mu kazi, noneho akazi nagakoreye, nagiye kureba ahantu hose hatuye abajura bose, none nahamenye. Ushinzwe iki? Aha agakora neza. Sana. Namenye aho batuye ku buryo igihe bazaza hano twatura umuramamara, nta kundi. Ariko rero reka mbabwire, ikibazo cyawe cyo ntugire ikibazo, ahubwo wowe kukumenya ndabona bizangoye. Bose wigenda, buretse nkunda kwikubita cyane. Bose urugo rwawe uraruzi, ariko uyu mwana nkwereka, uyu mwana ukareba gutya afite ikibazo. Ikibazo cy'iki kimeze gute? Ikibazo cy'iki? Ubusa ararya. Sibyo namubwiraga, ubu se ngo twabivuze ahari nawe ntabwo ajya arya. Mwese Byari reka bimeze nkubaze, nabi. uyu nimba atarya, icyo kibazo ukimenya gute kutaba muri leta? Atarya narya ntari umwana wo mu rugo hano, ngenda umukozi ndahembwa, ariko njye ndabizi uyu mwana amaze kuba ingarisi, ni ingarame. Ntabwo mureba ukuntu asa. Nta kuntu narara mu rugo ngo ncunge urugo, mbane n'ibintu byose, ndinde ntazi ikintu na kimwe cyo mu rugo. Byose ndabizi. Agomba kubimenya nawe. Okay. Uzi n'ikindi ikibazo cya, reka nimba ari uko bimeze, reka nkigeho nkiteho, sibyo? Kabisa rwose nutatubivuga. Bose birakureba. Ahubwo wowe reka nkubwire, sibyo? Kukumenyera urabizi ko ari ikibazo. Nawe urabizi, ngufashe. Reka ufatane. Uje mu kijima, urabizi nawe kurundinda ugomba kuza ucyanya amaso nk'amatara kugira ngo umenye ko ari wowe. Bitari ibyo ngibyo. Havuyemo imbwa zonyine. Havuyemo imbwa Ibindi zonyine. byose. Umwana yabivuze. Ibindi byose. Ndafata. Kuko wagira ngo musonzwe mwifuma. Reka da, sigara ukemura ikibazo cy'umwana. Ndagiye ngiye kureba ko nakwambara inifomu nkaza ku kazi. Ako kubitekerezaho. Ese sanzwe natekereza. Wibuka ko akunda kwigisha. Kabisa, aho tugenda no kutundi. Buriya azanye yazanye rwose rero inkonji direct. Nta kintu tuzamarira, ariko nta reko. Uramubona adakarishye, akarishye kurusha zabo bihurakina. Ahubwo dukeneye kubyiga biriya bintu. Byigeho nko kumuna kwigishije azanye rwaserera nawe uri gukura. Tera akambere, tera akambere, tera akambere. Ako Jojo, kandi umbwiza ukuri nka mama wawe, urankunda? Mama, ndagukunda kandi cyane. None se uri kunkora ibiki? Ibihe se mama? None se Jojo, urabona udashaka kuntaba mu nama koko? Wibagiwe ibintu nakubwiye tujya kuza hano? Ntabwo nakubwiye? Mama, ntacyo utambwiye, ariko tujya kuza hano. Ntabwo nari nzi ko nzasanga umwana mugenzi wanjye kandi tungana ukanamufata nabi. Uretse unyumvire, uretse wumve, mufata nabi mba namugize nte? Hari icyo ntamukorera? Mama, ntacyo umukorera. Kumukoresha imirimo ivunanye ngo nicyo umukorera, ntunanamugaburire ahubwo ukamukoresha. Mama, niko kumugirira neza? Kandi Jojo, mbega urwana, mbega urwana, mbega urwana! Kandi Jojo, uzatuma niyahura usigare uri wenyine. Ndebe ko uzabaho wenyine ukabishobora, cyangwa nkareba kari agakware k'agakwavu ko aricyo kakumarira. Si mama, nimba uri umubyeyi nyawe koko, wajya ufata abana bose nk'abawe, ukareka kuvuga ngo uyu ni uwanjye, uyu si uwanjye. Ubu se ko papa anyita uwe kandi atarambyaye? Ziba hanara! Mana yanjye, nanjye ngo narabyaye, ndagenda mbyigana, mbyigana, mbyiga abandi babyeyi n'uyu murongo ngo ngiye kukubyara. Ukuntu wandiye wowe, iminsi nakumazeho 3, none nta nubwo uri kunshyigikira. Ko mama, nyamara ubishatse wari ku mutima mubi. Izina ry'Imana, umutima mubi! Byose uzi ko ari we ndi kurwanirira? Uzi ko mba ndi kukugirira neza? Ya mama, ushobora kuba uzi ko uri kungirira neza kandi uri kungirira nabi cyane. Ndi kukugirira nabi ubu? Mbese urabyumva ukumva ndi kuguhemukira? Yego. Jojo, reka nanjye nze ntekereze ikindi cyo gukora, reka nze ntekereze ikindi cyo gukora, maze ukomeze ufunge ako gahedi kawe kangana n'igi ry'inyoni. Nta n'isoni kameze. Mama, ibyo wakigira byose ugomba kudufata kimwe kuko twese turi abana. Mbese urantegetse, urantegetse ngomba kubafata kimwe? Urategetse, urayoboye cyangwa urasaba? Urategetse cyangwa uri kubisaba? Numva ko biturushya ibyo bivumvuri bikuri mu mutwe bikakuvamo. Kreatori. Nziza. Uragukubise? Se watse gukomeza uhangana na mama? Eya gakwa, nzagufasha mu byo byose, ibyo ari byo byose nzagufasha. Wahise akakurwanira, uragira ngo ukomeze uhangane na mama wawe kandi ari mama wawe? Jya ukomeza unyishinge. Ntabwo ugomba guca muri ibi bibazo mari. Jya umenya ko reka turi inshuti. Urashaka kuzashwana na mère wawe kubera njyewe? Ubwo se wasigare ko nshimye ko wenda ngiye banyirukana bakajya kwibera ku muhanda, ubwo wowe wagiye ko mbona ukiri n'umwana? Nakubwiye ko nugenda utazansiga, tuzajyana. Kandi wafite ndi kukureba wowe, mbanze njye koga. Hagenda, ndagutegereje. Sawa, kandi. Umutima akomeretse ndawukomeza mu rukundo, naho banyanze Imana yaramfashije, ndababarira ariko sinibagirwa. Mutima.